ushaka b'indaya ntidushaka abana batoya tuzajya dukoraho bagatangira kwitakisha ngo kandi ndacyari vierge ngo sinzi ngo nubikora ndababara oya ngo Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane niba mwahageze mukaba muri tayari ngo tujyane ni byiza cyane si ni muri bunsubize inyuma ahubwo muraza guhita muza mufatireho tubashe kujyana tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigeza aya makuru tugiyeho muri siporo gatoya Niho tugiye kunyarukira hano mu gihugu cy'Ubutaliyani uyu yahoze ari perezida w'Ubutaliyani bamwita Berlusconi uyu nguyu ndibaza mumuzi ni umugabo wagiye ugaragaraho cyane ibyaha byo gusambanya abakobwa batoya kandi babimushinjaga ari ku butegetsi ari perezida uyu Berlusconi akoze agashya noneho aho avuze ati nyamara ikipe yacu nubwo ikipe yacu yo mu Butaliyani nubwo ikina biragaragara ko hari ikintu ikeneye cyane mu buzima bwayo yenda ishobora kubidakunda kubona cyane urakeka ari ikihe ehe icyo nakubwira cyo nuko mu byo yavugaga nta bindi yavugaga kubijyanye mu byo yavugaga nta bindi ibyo yageragezaga kuvuga ni kubakobwa ibyo yavugaga nta bindi ni yashakaga kumvikanisha yuko abakinyi b'Ubutaliyani bakeneye abakobwa kugira ngo babasusurutse mu buriri ndetse bajye banabitaho noneho bakora ibishoboka byose bajye babasha gukina umupira nta bintu byo guca ku ruhande cyangwa bitwaje aho byimara kuvuga ibyo ngibyo yahise abaza ati atangira kubaza abo bakobwa abo bakinnyi buri mukinnyi wese umuntu yabasha cyangwa se barashaka ab'imyaka ingahe kugira ngo atangire ababashakira uyu mugabo icyo yakoze Nta kindi bakimara kumubwira ati guhera ku myaka 16 kugera kuri 25 abo nibo dushaka ariko bashiramo akantu ko kuvuga ati ushaka b'indaya ntidushaka abana batoya tuzajya dukoraho bagatangira kwitakisha ngo kandi ndacyari vierge ngo sinzi ngo nubikora ndababara oya ngo uyu musaza wabayeho perezida ikintu yakoze ni iki We yakoze ibishoboka byose ashakisha abakobwa batoya ariko bakora umwuga w'uburayi aba bakobwa bose uyu mugabo yemeye kubishyura bari abakobwa 60 bose yemera kubishyura bicaza muri bisi amaze kubicaza muri bisi abajyana aho bagombaga guhurira n'abakinnyi noneho ubundi nta ntumbaze ngo niki ngo byagenze gute we yakoze ibishoboka byose agemurira abakinnyi abana b'abakobwa kuko ngo yabibonaga ko ari cyo kibazo bafite aravuga ati biragoye cyane aba bakinnyi bacu rigana bo baba bakeneye rwose kwifata neza bakagerageza no bakajya no mu kibuga byanze bikunze bafite frisheri bishimye nibwo uyu muperezida yavugaga ko buriya aravuga ati ibi bintu byose byo kuryamana n'abakobwa bikoreshwa no mu bwonko aravuga ati buriya mu bintu bya mbere bishobora gutuma umuntu yishima burya n'umugore abarimo rero mu byo twagombaga kugerageza ngo twereke aba bakinnyi ko twabishimiye mu mikinire yabo twagombaga kureba ikintu tubaha gitandukanye n'ikindi uyu mugabo Berlusconi ushobora kumubona gutyo ukagira ngo nawe ubwe mu myaka yategekaga hagati yo mu 2011 ndetse na 10 aho yategekaga Ubutaliyani nawe bamushinjije ibintu by'uburaya kandi ari ku butegetsi ndetse bamushinja abana batoya yageragezaga guterita akaba ibiceri ndetse akajya kwinyensebura ibi byose babimushinjijeho ibubwo yabikoraga amaze kugerageza kureba ko harimo abantu bashobora kuba ari nk'abafana be muri makeya bakaba bashobora kuba mbega bamushyigikiye muri ibi ngibi yakoze nta kindi kintu cyabaye uretse gukora ibishoboka byose noneho abangaba abo yarajyaniye imipi abo yarajyaniye aba bakobwa bo bagize ibyishimo byabo bihambaye gusa bose uko yabohereje yagiye abishyura leta abaturage bo mu Butaliyani
ku mbuga nkoranyambaga batatse uyu mugabo baramutuka bimwe birenze ukwemera yewe baramutuka koko baramubwira ngo kera bagushinja ko warongoraga abana batoya warabyihakanaga ati twari tukuzi ko we byanze bikunze uri indaya utabuza no gufata umwana w'abandi ku ngufu ngo umutware ibi ni ibitekerezo by'abaturage aho mu Butaliyani batatse uyu mugabo noneho bamukubita batanzitse baramutuka noneho banamujomba n'umunwa bimwe bikomeye cyane kugeza ubwo nawe yavuyeyo arababwira ati utazi kajya asambana cyangwa adasambana n'umugore we cyangwa agasambanya umukobwa w'abandi nave yanteribuye ati ubasha kuboneka kanteribuye ko mba navuze nakoze ibintu nk'ibi ngibi by'uko mba narebye abakinnyi bacu kubera mbakunda nkabagemurira ituro ati mukumva nakoze amakosa ati ngaho nihagira uva yambwira uburyo atajya akora ibi bintu n'umbwira utubikora wihishe cyangwa uri mu cyumba cy'iwawe ariko ugira ute urabikora uyu musaza n'umurebe gutya uyu mugabo n'umurebe gutya n'umukire cyane nyuma y'ibyo ngibyo amaze kuhiriza aba bakinnyi aba bakobwa bose uratureba utu dukobwa turi mu modoka ubutwo twose twari tugiye gukorera ibiceri ndetse turagenda tugezeyo abakinnyi bishimye cyane baravuga bati yabari ufite imbaraga aho gukongera ukajya ku butegetsi ukatuyobora naho ubundi ni wowe rwose udutekerereza ibintu byiza ukaba ari byo utuzanira uyu musaza yasetse aravuga ati rega mba mbizi abakinnyi ibyo mukunda byose mba mbizi niyo mpamvu narebye mbona ko byanze bikunze nubwo mwajya mu mupira ntimubashe kuba mwatsinda ariko kandi nta kintu muba mutakoze mba mugomba guhabwa ibihembo byanyu by'uko mwitwaye neza ndetse umuntu wese ukereka utabibona akaba yanabashimira bakomeje abaturage bakomeza batuka uyu musaza ngo arashaje ngo ariko ntabwo ashaka kureka ibintu by'uburaya bamwe bakamubwira bati nkaho wakwihariye ukazajya mu ijuru uraho ngaho n'ubu uracyari mu byaha bikomeye cyane amaze kugira imyaka 82 y'amavuko niyo mpamvu bakomezaga kumwataka bamubwira ngo yakabaye abera urugero abana be cyangwa abuzukuru be ndetse akaba yakabaye abaha inzira nziza yo kujyamo ngo kumbe arafata abama indaya abana batoya b'abuzukuru be akaba ari bajyana kujya kugurisha kujya guha abakinnyi b'umupira b'ikipe y'Ubutaliyani kugeza ubu rero iyo ni inkuru yasakaye cyane ikomeza kugenda igaruka cyane mu binyamakuru bitandukanye bakomeza bavuga kuri uyu musaza ndetse bakagenda bamusubiraho mu buryo bundi cyangwa ubundi bavuga ko uyu musaza rwose we ngo nuko akwijije imyaka myinshi cyane n'ibintu nk'ibi abakora yari akwiye kubihanirwa ariko kandi simpamya ko hari itegeko rishobora guhana umuntu ngo kuko yagemuriye abakinnyi abakobwa kwaje ntabwo yenda wasanga iwabo hari itegeko ribihana ariko mu bindi bihugu wasanga hari amategeko ahana ibyo ngibyo ngayo nguko rero murabyumvise uwa mwita Barosconi yayoboye igihugu cy'Ubutaliyani mande eshatu zose arabakunkumura neza bayobora ariko igihe cye cyose cyaranzwe n'udukoryo kumushinja ko yasambanaga n'abakobwa batoya ndetse we ibi ngibi nta n'ubwo yajyaga abyemera yavugaga yuko aryamana n'abakobwa bakuze ati nta batoya ndyamana nabo ibyo ni igisebo ni ukugira ngo bajye kunsebya arangije manda ze yahise yiyicarira yigira muri business ze zisanzwe noneho nibwo avuyeyo aza akora agashya noneho azagurira abakinnyi bose buri mukinnyi yagiye amugurira abakobwa babiri kugeza ubwo yabahaye imodoka irabatwara ibajyana muri abo bakinnyi batangira kwinyensebura reka tugaruke mu kanya mu yandi makuru ako nako kari gakenewe kugira ngo mukumve munasekeho kuko nababwiye ko nzajya mbashakirayo kandi gakuru karyoshye namwe mukisekera